mwaramutse cyangwa mwiriwe bitewe n'imigabane turiho itandukanye tubifuriza n'amahoro ya nyagasani gukomeza kubana namwe yaba bimeze neza cyangwa bitameze neza uyu munsi iyo bimeze neza ejo ntago biba bimeze neza ariko byose imana ni ibidushoboza hanyuma rero tukaba turi kumwe n'abatumirwa bacu muri kubona ahangaha twari mu munsi mukuru w'abantu bari buze kwivuga wenda njyewe ntari buvuge ariko ni umunsi mukuru kandi warunejeje imitima yacu mu by'ukuri reka mbanze mpe ikaze bagenzi banjye turi kumwe nabo babanze bivuge hanyuma tubone gukomeza. Bonfise Gapangwa kuva kuri BMC Radio and TV. Rutebuka Justin kuva kuri IITV and Radio. Yego nkuko mubyumva ni ibinyamakuru dukoreye ibinyamakuru bitandukanye hanyuma rero abatumirwa bacu reka tubanze tubahe ikaze tubahaye ikaze. Urakoze cyane. Turasaba ko mubanza kwibwira abadukurikiye kugira ngo bamenye abo tugiye kuganira bari. Murakoze njewe amazina yanje nitwa Nyamuhoza Chantal. Murakoze njewe nitwa Rususuruka Adrien. Yego murakoze cyane. Ndakeka uyu munsi nk'uko mubona aba batumirwa wari umunsi wa mwene data wo kuronshinga cyangwa wo gushyira ku mugaragaro igikorwa yakoze gikomeye cyane ndetse ari nawe mudamu wa mbere ndakeka w'umunyamurenge ubashije kwandika kuri aya mateka y'umupfakazi w'umunyamurenge reka tumusabe abe nk'uduha mu ncamake uko ibitekerezo byaje n'uko byagenze kugira ngo iyi mpano imuzemo yo kuba yatwandikira kino gitabo. Murakoze cyane Divine. Ndumva ari amateka maremare ariko ndavuga mu buryo buhimye cyane ntabwo ndi butinde. Iki gikorwa cyabaye uno munsi umugaragaro ni igikorwa cyabanje kubaho mu mutima igihe kirekire. Nkimara kuba umupfakazi maze kumenya ubuzima bw'ubupfakazi naratekereje ndirenganje ubwanje ntekereza no ku bandi bashobora kuzahura n'icyo kibazo cyo gupfakara ndibaza ndavuga ntese uku nta kindi kintu cobaho cyangwa se cokorwa kugira ngo umupfakazi ubuzima bwiwe buze buhinduka nubwo aba yahuye niyo mpanuka nyine yo gupfakara niko nabyita maze kubitekereza byatwaye igihe kirekire ndabaza ndabaririza nsanga ahanini ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ubupfakazi twebwe biragoye kubuvamo kubera umuco wacu wa kinyamurenge uvuga kuko iyo umuntu yapfakaye iyo akeneye gusubira gushakwa akava muri wa muryango ashakwa mu wundi agomba gutandukana n'abana. Icyo ngicyo rero numvishije ari ikibazo gikomeye njewe ndumva ko ikintu kitatandukanya umwana n'umubyeyi ari urupfu gusa cyane cyane ko ari umubyeyi umwe aba asigaranye. Ibyo rero bituma mbyibazaho cyane ngerageza gushaka no kubaza usibye umuco kubaza ese ijambo ry'Imana iryo ribivugaho iki ese amategeko agenga abantu yo abivugaho iki ku buryo ashobora kurenganura abapfakazi muri ako karengane wenda gashingiye ku mico. Hanyuma rero urwo rugendo rwose uyu munsi nibwo narushoje maze kwisunga abantu batandukanye kubaza ndetse no kwegera ababihugutsemo nshobora kwandika igitabo kitanga umuco nasanze bishoboka andika igitabo gitanga umuco kuko bishoboka ko umupfakazi yakwinjira muri uwo mwanya ariko hakiriho ibyiringiro by'uko ashobora kuwuvamo agahindura ubuzima. Murakoze cyane reka mbanze nshimire Divine kuva ku Cizere TV watuyoboye muri ikiganiro kandi nsaba n'abari buze gukurikira BMC kuba bashyikiriye umunyamakuru musha twakiriye n'umudamu umwe nawe mu bapfakazi b'abanyamurenga ariko wagize ubutwari bwo kwinjira muri uyu mwuga bityo abaza kuri iki kiganiro musure Icizere TV kandi mu musupporting. Nta bibazo byinshi ndi bubaze kuko uyu muhango wenda bimwe mu byavuzwe muzagenda mubibona kuri BMC no ku bindi binyamakuru twabanye ariko nabaza umubyeyi Nyamuhoza kuko twaganiriye kenshi izindi inzuzi cyangwa n'umutwaro wagize kuva kera uyu munsi inzuzi zawe zabaye impamo
kuko wabishyize ku mugaragaro ni gute wabyakiriye n'iki wabwira abanyamurenge bashaka kugezaho ubwo butumwa igihe kirekire urakoze cyane gapangwa kuko bivuze koko wewe tugendanye urugendo rutari rugufi muri ibi biganiro bivuga ku bapfakazi rero kuba uyu munsi ngeze kuri uno kuri iki gikorwa cyo kuba igitabo cyasohotse nawishimiye cyane kuko cyari gisanzwe kiri mu mutima ariko kitaraja mu mugaragaro kandi biri ku mutima bibonwa na nyirabyo rero nishimye cyane ahasigaye rero nkaba numva icyo nasaba community yacu y'abanyamurenge nuko gisoma ico gitabo kivuga ku karengane k'abapfakazi kirimo ubuhamya bwabo kirimo ubushakashatsi butandukanye mu bintu mu muco mu mategeko mu ijambo ry'Imana ibyo byose birimo n'umuti kuri ako karengane k'abapfakazi birashoboka cyane ko igihe cyo kurengana gishobora gushira hakabaho uwundi muco mwiza abantu babiganiriyeho babihurije babihaye umwanya birashoboka cyane rero nabararikiraga ko twasangira ibitekerezo hamwe n'ibyanyu hanyuma tukareba ico twakora kugira ngo ako karengane gashire murakoze cyane rekanje ngaruke ku mupapa Adrien byagiye bigaragara cyane ko ushobora kuba warabaye hafi uno muzeyi mu gihe yandikaga kino gitabo ese abantu barashaka kwifuza kumenya ibyo usanzwe ukora mu buzima busanzwe ndetse n'uriwe kugira ngo wenda bize kuba ngombwa ko yiyambazwa muri iki gitabo unaza no kutubwira uburyo mwagiteguyemo cabaza si byo wamufashijemo na impact runaka wenda bishobora ko byagira muri community murakoze cyane ngoko nababwiye nitwa Rususuruka Adrien ndumu pastor tuye kasarane hano muri Kenya nkaba sengera muri Release International Mission ariko kandi nkaba mu mashuri nize n'umunyamategeko kandi nabikoze mu myaka itari mikeya ku buryo experience mbifitemo yamfashije kugira ngo nashobore kuba nafasha abandi magabo makeya niyambajwe mu rwo rwego rw'umu pastori mu ijambo ry'Imana n'umunyamategeko kuko akarengane k'abapfakazi ni ijambo rikora ku mategeko rigakora no ku ijambo ry'Imana kuko Imana ubwayo ntikunda barenganya nayo ntizirenganya amategeko nayo ntashyikira abarenganya kuko nayo ntarenganya murakoze yego rero wadusangiza ku byo wabashije gutanga nk'uruhare rwawe umunyamategeko ndetse ukaba n'umwungeri w'intama ese n'uwe musanzu wawe wagaragaye muri kino gitabo icyo wabashije gufasha cyane niki murakoze cyane icyo nashoboye gufasha sinzi nimba ari byinshi ariko kandi sibikeya icya mbere nuko nabaye hafi y'abapfakazi kwereko muri Nairobi kuva tumenyanye nabo n'ababayoboye twashoboye kubana nabo mu bitekerezo mu kubagira inama kubaba hafi ndetse no mu mahugurwa menshi twagiye dukora ikindi muri iki gitabo noneho namenyeyeho byinshi muri aya mahugurwa twagiye dukora n'abapfakazi menyaho akarengane kenshi ku buryo burambuye mu buryo buri pratique mu miryango yacu y'abanyamurenge kureka abapfakazi niyo babamo menya noneho akarengane n'ingaruka zako ku buryo burambuye noneho uyu mubyeyi namuhoza aniyambajwira ngo mufashe mu kwandika kino gitabo icyo nafashijeho cyane nuko numvaga cyane uburemere bafite noneho nabuhuza n'ubumenyi mfite mu mategeko ndetse no mu ijambo ry'Imana nashoboye gufasha kugira ngo turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga ku karengane k'abapfakazi kongere kandi turebe icyo amategeko avuga kugira ngo ibyo ngibyo twunganane nabo twafashije bandi kugira ngo dushobore kumufasha mu cyo gitabo muri makeya nafashe kugira ngo ducukumbure ako karengane tureba muri bibiri ijambo ry'Imana twongere turebe ndetse n'uburenganzira bafite buboneka mu ijambo ry'Imana twongere turebe akarengane uko kadashyikirwa mu mategeko turebe n'uburenganzira bafite mu mategeko noneho tubihuje byose tuyakwishyira muri kiriya gitabo yashoboye kwandika cyo kumugaragara uyu munsi wenda kubera ko badukurikiye
No ndatekereza ko bagenzi banje bashobora kwifuza kumenya ibyo bintu ariko kuko biri mu gitabo reka tubibahishe kugira ngo abantu bazagisome ico twababaza ahubwo abantu bifuza gusoma ico gitabo batari hano Nairobi abanyamurenge n'abandi bumva ururimi igitabo cyawe bakibona gute ntabwo ndabasha kubitegura neza ariko ndibaza ko mu minsi mikeya nshobora kuzabaha aho bashobora kuzaba gisanga mu bihugu bitandukanye bafite umurongo wanje wa telefone twoza tuvugana noneho nkazagenda mbarangira ahantu kizoba camaze kugera yego cameraman ushaka kwerekana ziriya nimero ni adresse wenda tubone iri hafi yoroshe ndabona hariho na cano nayo izacaho bino bintu byose wabyerekana kugira ngo abantu bazabikurikire wenda bagenzi banje nibare ikindi bunganiraho njewe icyo nifuzaga kubaza umukozi w'Imana yego twasanzura umukozi w'Imana kandi ukaba n'umunyamategeko ndatekereza ko harushaho kumva ko wenda wowe wabitewe kubyumva nuko wize amategeko uza amategeko ukaba n'umukozi w'Imana ese abandi banyamurenge batabyumva nko muri ubu buryo wowe wabyumishijemo cyangwa se abandi twabonye mu bisangiye kubyumva ni ikihe kintu wababwira kugira ngo nabo wenda bagire uruhare mu kubyumva no kubisakariza abandi urakoze cyane divine ijambo rya mbere sinabyumvise kore ko ndi umunyamategeko nabyumvise cyane kore yuko numva karengane nanje ndagashigikiye waba warize waba utarize waba warize ibindi bitari amategeko upfa kuba gusaba umutima wawe udashigikiye akarengane no kugira abandi nabi ibi bintu wabyumva rwose kuko ni ibintu byumvikana rero abatarabyumva icyo nabasaba nuko bakurikira cyane ibivugwa kuri YouTube bivuga kuri akakarengane bagasoma na kiriya gitabo bagashaka ishukundi bakibona bakagisoma kirimo amakuru menshi ashobora kubafasha kugira ngo babyumve cyane ndetse ndatekereza yuko twagaraje kubisesengura ku buryo busobanutse tuzandika mu buryo bworoshye kumvikana umuntu wese uzasoma uzi gusoma kinyamurenge cyangwa se muzindi mvugo zifitanye isano n'ikinyamurenge azabyumva byoroshye ikindi kandi udashoboye gusoma yakwegera uwasomye bakaganira kumva ibirimo kuko birumvikana cyane kandi ni ibintu bifite akamaro ku muntu wese uzabyumva n'uzashaka kubyumva kubera ko birimo amakuru menshi ndetse kino gitabo kirimo nane makuru atajyanye n'akarengane gusa umuntu wese yakwifuje kumenya ni byiza kugisoma kugira ngo wagure n'ubumenyi bwawe ufite haba mu mategeko haba no mu ijambo ry'Imana no mu n'andi magambo twakoresheje cyane cyane muzayabona mu gice cya mbere aho ni igice kivugana gusobanura amagambo yakoreshwa muri iki gitabo hari birashobora ko umuntu arafite ikintu azi wenda atakizi neza cyangwa satana akizi n'usoma kino gitabo kivuga karengane kwapfaga se abanyamurenge uzabisobanukirwa cyane aho waba uri hose ni igitabo cyiza rwose rwose kandi cyanditse mu buryo bworoshye kucyumva murakoze cyane yego wenda nunganiraho mugenzi wanje ho gatoya ntabwo wenda tuje kuvuga ibikubiye mu gitabo ariko nanone hari ingingo z'ingenzi cyaje se yamitswe migari ishobora kubikubiye muri iki gitabo ntitubasaba kwisobanura cyaje se kutubwira ibikubiyemo kuna none mutubwire ya mitwe ifatika umuntu ashobora gusanga muri ico gitabo murakoze cyane nko mu cyo wacanye murenge ikibazo cyo karenga niyo gishingiye cyane ubwo muri makeya muri iki gitabo harimo iryo jambo umuco twasobanuye umuco icari cyo ibishingiweho ku muco ndetse n'ukuntu umuco ugenda ukura ukagera naho urenga uko abantu batekereza umuco uravuka turavukana twese kandi nta muco mubi ubaho tari umuco mwiza ubaho banyiri umuco nubabona ko ari mwiza abandi bakaba bana ugashanga ukawushima rero mu muco uzasoma kino gitabo azasanga muri iryo jambo umuco yumva iryo jambo ico risobanuye ari kurikirana neza ku buryo yumva n'ukuntu umuco ugenda ukura ugenda ukura ku buryo hari amagambo amwe tukomeraho cyane kandi yasizwe n'igihe ayo ngaya agomba kuvamo hakiyongera handi magambo mashasha atiriwe mu yindi mico y'abandi bantu ariko meza kurangwa ze yunganire umuco wacu w'abanyamurenge iryo ni rimwe harimo nk'ijambo ry'ubupfura
ubupfura ni ikintu gikomeye cyane nk'inkingi ikomeye cyane abanyamurenge bagenderaho ariko nanone muri kitabo muzagana mureba abazasoma bose bazagana bumva ukuntu ubupfura bwagiye busa naho bugenda gutezukwa buta gaciro abantu batabuha gaciro cyane kandi bakumva yuko bakiri imfura ariko bagereranya n'ukuntu ubupfura bw'ikinyamurenge bugomba kuba bumeze muzuguru ugasanga byaratanga siko bikimeze ubwo naryo ni ijambo riri muri iki gitabo risobanuye neza ukuntu abantu bagomba kuzabyumva neza bakabigira bakabisobanukira kandi bakabishyira mu bikorwa hari indangagaciro nubwo iyo ngiyo y'ubupfura ari indangagaciro ariko hari indangagaciro zindi ziri muri iki gitabo z'umuco wacu w'abanyamurenge twagenderagaho ku buryo n'uyu munsi ntabwo abanyamurenge bateze kuzavaho tubateze kuzashira tibishoboka aho twaba turi hose n'amahanga twaba turimo yose tuzahora turi abanyamurenge n'umwana uzavuka bataratwita azavuka ari umunyamurenge ahazaba ari hose bivuga ngo agomba kuzabigenderaho abavyeyi be bagomba kuzaba babizi bakazabitoza abana abana bakazabitoza ababo gutyo kubera yuko iyo umuntu yataye umuco wawe nawe bwiwe ntabakiriho kandi bigaragara nuko muri iki gihe tugena duca za ndangagaciro zacu z'umuco wa kinyamurenge hari ikindi kubera ko twahuje umuco duhuza n'agakiza kubera yuko twasanze ko akarengane k'abapfaka z'abanyamurenge katangiye cyane cyane gutsikamira abapfakazi nyuma y'uko abantu bakiriye agakiza abanyamurenge umuntu akibaza ati se ni gute abantu bamenye Imana bagombye kuba babahotse cyane bagakoresha ukuri cyane aribwo noneho basubiye inyuma nizo bakoraga byiza bakira abapagani bakabataka ibiriho noneho tuvuga ku ijambo ry'agakiza aho naho ni ijambo rikomeye rizavugwa mu kubera ko ryakoreshejwe kuko twarakijijwe iyo naryo ririmo n'amagambo menshi azasanga amwe ariko ay'ingenzi nk'ayo ngaho twavuga muri icyo gice cya mbere noneho gakaza kubaho umupfakazi hariho umuntu kuko kugira ngo abe umupfakazi agomba kuba ari umuntu harimo umwana ubwo ni yamfubye kugira ngo abe imfubye agomba kuba yaravutse kandi wavutse abanza kuba umwana agakura tugaragaza umwana wari we mu bice bitandukanye umuntu aba umwana nubwo yabashaje imbere y'ababyeyi biwe aba ari umwana ariko mu mategeko tugaragaza umwana icarico noneho tugenda tubisobanura muri ubwo buryo ikindi gikomeye twagaragaje ni ukuntu kubaha ijambo ry'Imana n'amategeko biza nk'umuti ku karengane kakorerwa abapfakazi b'abanyamurenge kubera iki kubera yuko abanyamurenge abenshi bavuga ko bakijijwe kandi ko twemera kuko degre gukizwa izwi n'Imana na nyirayo ariko muri rusange iyo tureba tuvuga ko abanyamurenge bose abenshi bakijijwe bakiriye Yesu ariko nanone wareba ibikorwa bikorerwa abapfakazi kandi wasuzuma Bibiliya ijambo ry'Imana wareba n'amategeko ukaba washira akabazo kuri iryo jambo ry'ukizwa none nabyo turabigaragaza tugaragaza ukuntu uwubahira ijambo ry'Imana n'amategeko byanze bikunze akarengane k'abapfakazi kacika mu nyamurenge murakoze cyane ndizera ndashidikanya ko bari gukurikirana bari kumva uburyohe bwa kino gitabo ndizera ko abashije gusa kuvuga bimwe mu bigize kino gitabo ariko ntabwo byinjiyemo ubwo nawe ni umwanya mwiza cyane wo kugira ngo ubashe kubona kino gitabo ufate kopi yayo hanyuma ugisome usobanukirwe byinshi bitandukanye twabonye hano hari hitabiriye abantu benshi batandukanye b'abanyacubahiro cyane higanjemo abashumba aba bishop ndetse n'abaskof harya aba bishop nabo nibo baskof yes rero umubyeyi wacu hano sinzi nimba wabyakiriye gute bira bintu twabonye ahantu byakorewe buryo byagenze kose kubashije kugera ku nzozi ze wabyakiriye ute wenda hari dusoza ikiganiro niba bagenzi banje babinyemere murakoze cyane namaze no kubivuga kuko nabyakiriye ko ni kwiza anabonye byagenze neza kuko nabyifuzaga kandi abatumirwa nari natumiye rwose ndabashimira cyane baje nkuko nari nabatumiye rero byanejeje cyane kandi mu kubatumira byari bifite impamvu nuko ari abantu bavuga ari kijana mu bwoko bwacu rero kuba baje kuri uno munsi nabyishimiye kandi nizeye ko nabo dufatikanije bakazabigeza kubo bashinzwe ndetse no kubandi.
twabanye n'uyu mugabo mubona n'umwana w'uyu muvyeyi wanditse kino gitabo wakoze igikorwa c'indashikirwa bityo akaba yabaye muri no muhango avuye muri Amerika yaje gushigikira umuvyeyi we mu gikorwa yakoze twifuza ko nawe yakubwira abadukurikiye nanone akagira ijambo yavuga nk'uwabaye muri iki gikorwa kandi nanone kuwa giye akurikira umutwaro umuvyeyi we yagize kuva kera. Ya amazina banita Nkurunziza Freddy ndo mu papa ndubatse umugore umwe abana batatu ntuye muri Iowa. Nagira ngo tubwire uko wabonye iki gikorwa umuvyeyi wawe yagize kuva kera kikaba cagize ku musozo ni gute wacakiriye daboro nkawe nk'umwana we cyane ko agenda avuga ibintu biremereye bitanasanzwe muri community abandi batinye kuvuga ariko akabana bishize mu mateka kuko igitabo n'amateka atazibagirana kandi ukaba waje uje kumushikira magambo magufi urya ubutware ntabwo si kimodoka kinini gitwaye abantu benshi ahubwo nuko hagomba kuvamo umuntu umwe agakurisha abandi bananiwe gukora cyangwa bananiwe kuvuga kuvuga ngo icyo kinyo cyahabaye cyage tuvuga ngo habaye havutse intwari havutse iki rero ikorwa yakoze ndabizi ko kitavugwa na benshi cyangwa kidakenewe na benshi ariko kandi uko kimeze kose iyo ari igikorwa kitareba umuntu binafsi ahubwo kireba umuntu kireba ubwoko bwose cyego cyose umuntu wese ufite ubwenge sinumva impamvu atagishigikira so kuri njewe navuga ko ari ikintu kinini cyane kuvuga harimo kwacivinga ikintu watekereje kuko twese ubuzima tubayemo dufite goals tukeneye kwacivinga kuzageraho rero iyo ubonye umuntu ungana kuriya atekereje ibintu bingana gutya akabigeza ku kintu kingana gutya ukakibona no ukagikora ukagisoma kuri nje ni igikorwa kinini cyane twakomeje gushigikira kuruta uko byenda byari bimeze hano hari hitabye abantu nababonye nabashimiye kandi Imana yagize neza kuko yabahaye kubyumva cyane kandi turabishigikiye dukomeje no kubishikira ndetse n'abandi bazaza nyuma yiwe abantu bagende bavuge bagende bari kubwoba kandi dukore ikintu cyose kiri mu muco wacu kitari cyiza tugikuremo ikintu kizima tucubake tugihe umurongo tukije inyuma tugishigikire tuje hamwe tuzakora byiza dore noneho ko tudavana mu ijambo ry'Imana turacari muri mu bumwe bwa Imana yaduhaye gukora kuvuga ngo mu gihe cyose tutarasohoka numva nje ko nta kuri nje nta aca bitwaye kandi ndabishigikira na janzanye kugira ngo mbishigikire rero nashimiye abantu ndetse namwe mwabaye mwese mane bamugisha cyane kuko komeza kubishigikira kandi namwe mwabizanye rero ndumva magambo makeya n'intwari. Ese utekereza ko ari impact kigiye kugira kino gikorwa mu bwoko bw'abanyamurenge muri rusange cyane cyane ko kije atkitari kiasa nakunze ijambo Bishop yavuze burya ikintu cyose iyo caje mu gihe cyacu kiza cikora tekereza ko ikani gihe ni gihe cyo kurenganura abarenganye ugiye kugisoma neza wasanga harimo ibintu bimwe dukora je nasanzemo byakagombye kuko napagani akanda abanyamurenge tuzwiho kubwoko bukunda Imana bukorera Imana kuko tugira abapagani bakeye kandi abapagani bacu ba mu rusengero kuvuga ngo impact yabyo rero impact nuko tukeneye kurenganura abarenganye nyuma yo kurenganura abarenganye sinumva ko hari indi impact ihari uretse kurenganuka sa umuntu warenganye arenganutse numva ko iyo impact ntayindi dukeneye ntayo dutegereje ruta kurenganura umuntu warenganye nakoze njewe akabazo kanjye wenda ni gatoya cyane ntekereza ko iki gitabo canditswe n'umumama wenda umaze gukuramo ariko noneho nkawe nk'umwana nturi umwana ko mutera ariko nk'umwana nyine bitewe n'uwacyanditse uracyari mutoya kuri we noneho kuko abakuze wenda kumva ibintu biba bigoye cyane niki wabwira abantu bakiri batoya kuko nibo bafite iterambere rirambye niki wababwira kugira ngo wenda binjire muri iki gitabo kandi byago bikomeje kuza mu bantu ntago bivuze wenda ngo bihagarariye kuri bariye ikintu wababwira kugira ngo bagire ubutwari bwo gusoma iki gitabo no kumva kugerageza gushira mu bikorwa ibyo basomyemo ya urakoze ntekereza ko nanabivuze imbere
biragoye kurenganura abangana kuriya mwabonye ariko nizera ijana ku ijana kuko generation yacu ndetse niri nyuma yacu ntago izarengana cyo kimwe nuko ba mama barenganye simbitekereza kuberako aho tugeze ahi sigeze ahirimo kutujana byanga byakunda bazorenganuka twa either tubikunde either tureke kubikunda byanga byakunda mu nzira ntazo kuzabimeze byanga byakunda bazarenganuka hanyuma kuri ico gitabo ndakangura abantu gusa kugisoma ntabwo gihenze sico kugurisha ntabwo bagi ndibarimo gucuruza ahubwo no kugira gusanga abantu bumve ubumenyi burimo basome buryo hari n'igihe ubana no kintu utakizi ariko nabakangurira gusoma kugira ngo barenganure abantu turashobora kuba turi batoya ariko aheza hacu niho hanini cyane kuruta abantu bakuru rero ndakangurira abantu bataragisoma bakiri batoya kugisoma ndetse n'abantu babirimo bakabivamo baba barenganya abantu bagende babireke kuko ntabwo ari umuco mwiza It's okay. So murakoze abadukurikiranye reka tubashimire dushimire n'aba batumirwa bacu baduhaye umwanya murananiwe n'ibintu byinshi mwiriwemo ariko kuba mwaduhaye umwanya n'iby'agaciro cyane reka dusoze twifuriza abantu amahoro ya nyagasani gukomeza kuganza urakoze